nongere mbasuse mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana kuri Sports Reporter Media tukabana mu makuru imikino menshi agiye atandukanye ndetse na byinshi bigezweho biri kuvugwa mu mikino munyemerere muri kano kanya tugaruke kuri equipe ya PL Football Club ikomeje kugenda yitegura umukino wa Super Cup ifite kuri uyu wa gatandatu turaza kurebera hamwe byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa muri no equipe kuri uyu munsi equipe yakoze imyitozo mu gitondo birumvikana byari ku munsi wo kuwa gatatu equipe yakoze imyitozo n'imyitozo itagaragayemo abakinnyi barimo Sharaf Erdin Shaibubu bivugwa ko yagize imvune ndetse imyitozo yo kwa kabiri nayo akaba atarayikoze ibyo byose tukaza kuba tubirebera hamwe ndetse tukaza no kuba tubiganiraho gatanu kuri gatanu ndaza kubabaza ikibazo namwe muze kunsubiza muri commentaire bigendanye n'ibyo Axel Rugangura yatangaje ku bakinnyi bashya ba equipe ya PL Football Club view yanyu ni iyihe cyangwa se mwebwe murabibona gute dore ko ari ibintu bikomeje kugenda biri koroza ku mbuga nkoranyambaga bibaza bati ese koko ibyo Axel Rugangura yaba ari kuvuga bya bifite aho bihuriye n'ukuri ese wowe mu gihe umaze ubonye ikipe ya PL Football Club n'abakinnyi bashya ikipe yasinyishije by'umwihariko abarimo Apamu Asongwe Bemoro Salomon Binjeme hakaza uwitwa Victor Mbaumana na Tadeu Ruwanga ese ibyo Axel avuga n'ukuri n'abakinnyi badashoboye batagakwiye kuza muri ikipe ya PL Football Club ese kuba ikipe yabasezera byose muri bona bite n'ibyo tuza watugana n'icyo musabwa rero n'umuranwa nk'acyumvishe no gutanga comment bitukumva ibitekerezo byanyu ndetse tugatunabigendaho ndetse mukanatubwira byinshi mwifuza ko twajya tubagezaho gatanu kuri gatanu murabimenyere cyane Sports Reporter Media twabahaye umurongo mugari wo gutanga ibitekerezo byumvikano hajya muri commentaire ndetse urajya no kuri Instagram wandike Modon Mukama right tubona uwo ndiwe kuri Instagram kugirango utangire umereze ibitekerezo byawe uko bwije nuko bukeye munyemere rero duhere ku makuru akomeje kugenda avugwa muri equipe ya PL Football Club myungariko kubijyanye n'igura n'igurishwa ry'iyi equipe y'abakinnyi bashya ndetse turaza no kwitsa gato kuri transfer y'uwitwa Manishimwe Jaber Jabosi ku munsi wejo mu kigaro nakugejejeho nagura abantu neza gatanu gatanu kugira ngo umve ukuri kwabyo ndetse nuko ibintu byifashe none kano kanya niyo mpamvu naguhaye umwanya kugira ngo rwose mbikubwarukireho gatanu kuri gatanu nkubwize ukuri kuko ibintu bihari gatanu kuri kagenzi kako kabisa icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri we tubanye bwa mbere ukaba utarakora subscribe ukora subscribe kugira ngo tujye twibanira mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi uko ukoze subscribe ni nako ubucanye no kubura amakuru mashya muri equipe ya PL Football Club ndetse n'ibindi biba bigiye bitandukanye kandi biba bikomeje kugenda bigerwaho muri sport byo muri sport by'umwihariko hano mu Rwanda ikindi ibitekerezo byanyu ntabwo nabibonye ku misifure cyangwa se ku basifuzi bahawe gusifura umukino wa equipe ya PL Football Club na equipe ya Rayon Sport kuri Super Coupe ibyo byose tugiye kuba tuganiraho icyo musabwa ni ukugumana nanjye byonyine urundi nkakubwira byinshi bitandukanye byinshi utigeze wumva muri ikano kanya akaba ari ndi kugenda nkugaruka kira ku makuru meci agiye atandukanye eka abisa munyemere dite duzera kubicyanye n'abakinnyi bakoze imyitozo ndetse tunahere ku makuru avuga imvune ziri muri PL Football Club harimo na Mugisha Jiliberi harimo nda Sharaf Erdin Shaibubu ndetse n'abandi bagiye batandukanye no mwitegura ekipe ya PL Football Club by'umwihariko muri Super Cup iteganyijwe kuri uyu wa gatandatu ku itariki 12 z'ukwezi kwa 8 mbere yo gukina na ekipe ya Rayon Sport ku munsi w'igikombe cy'uti bindi hano mu Rwanda Super Cup mutoza wa ekipe ya PL Football Club Thierry Frogeur yatangiye guhura n'ibibazo by'imvune aho abakinnyi be babiri bamaze kugaragaza imvune birumvikana uyu mutoza afite impungenge ko ashobora kuzakina uyu mukino adafite umukinnyi w'umunyasudani Sharaf Erdin Shaibubu R. Abdurrahman yaheruka gusinyira ikipe ndetse na Mugisha Gilbert barafinda kubera ibibazo by'imvune nyuma yuko Shaibubu akunzwe cyane ikipe n'abafana b'ikipe ya PL Football Club birumvikana kubera ubuhanga bwe yabagaragarije mu mikino ya gishuti yatambutse yagize ikibazo cy'imvune ku buryo imyitozo ku ejo hashize kuwa kabiri nk'uko nabikubwiye atigeze ayikora nta mwanzuro urafatwa kuri uyu mukinnyi ukina mu kibuga hagati asatira afasha ba rutahizamu gusa ngo birashoboka ko yazakina uyu mukino uzaba mu mpera z'icyumweru cyangwa nta ukine ikipe kandi yanahuye yarayihuye n'ikindi kibazo cya Mugisha Gilbert avunike mu myitozo itegura uyu mukino yabereye ishyorongi kwa kabiri ku cyo 8 birumvikana Mugisha Gilbert yasohotse mu myitozo itarangiye ku aho yagiye acumbagira akaba ari nawe ashidikanywaho ni umukino uteganyijwe kuri uyu wa gatandatu
w'iki cyumweru birumvikana kuri Kigali Pele Stadium cyangwa se KPS ku isaha isake n'amatike ku isoko hasigaye mbarwa kuko ayo mu myanya y'ikibaro VIP n'ahasanzwe yararangiye hasigaye aya hatwikira gura 10,000 nayo hasigaye 30% birumvikana rero icyo musabwa n'ukuza mu kamerezi ibyo bitekerezo byanyu bundi ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu ese ekipe ya Apr Football Club urayereza amahirwe angana iki gihe cyose yajya mu kibuga idafite aba abakinnyi barimo na Sharafu Eridine Shaibubu byose nibyo tuza kurebera hamwe ndetse tukaza kuba tubiganiraho gatanu kuri gatanu kabisa mu nyemerere duhite twerekeza ku yandi makuru ari kuvugwa muri ekipe ya Apr Football Club by'umwihariko ku bakinnyi baza gusohoka muri no ekipe ya Apr Football Club birumvikana ni transfer y'umukinnyi Manishimwe Djaberi ufite impungenge zuko ashobora kugaruka muri ekipe ya Apr Football Club. Nyuma ukorera ikipe ya Al Shabab yo muri Arabia Saudite itasinyije kapiteni wa Apr Football Club Manishimwe Djaberi arifuza ko ikipe ya mutiza ariko iyo igashaka kuba yamugumana. Manishimwe Djaberi mu ntangiriro z'ukwezi gushize nibwo yumvikanye ni ikipe ya Apr FC asigaranye amasezerano y'imyaka ibiri kujya mu ikipe yo hanze y'u Rwanda yamwifuzaga. Djaberi wari wahiziwizeye guhita asinyira ekipe ya Al Shabab ikuye muri Arabia Saudite ku 135,000 by'amadolari nk'amafaranga aguzwe yarumvikanye na Apr FC ko bazagabarira hagati bityo akaba yishyuye imyaka yari abasigaraniye birumvikana. Gusa ikipe itari iteguye kumurekura yamubwiye ko igihe bitakunda ahita yigarukamo kuko nabo bamukeneye. Ku bw'amahirwe make ikipe ntabwo yashiminye Djaberi nyuma yo kumenya ko umwaka ushize w'imikino atakinnye imikino ihagije imusaba ko yashaka ikipe kinamo amezi atandatu akazagenda muri Mutarama. Apr FC nyuma yo kumenya ko byanze si mwandikiye mumenyesha ko ejo hashize kwa kabiri yagombaga guhita kwa mbere atangira imyitozo n'abandi bagenzi be ishyurongi bundi bagakomeza akazi birumvikana. Ngo birumvikana Manishimwe Djaberi rero yanze gusubira muri Apr FC ahubwo abasaba kuba mutiza kuko Apr FC itizeye umwanya wo gukina ahubwo yajya aho azabona umwanya. Ikipe y'ingabo z'igihugu ntabwo yabyumvaga ko ariko inyuma y'ibiganiro birebire baje kwemera kumutiza muri ekipe ya Kiyovu Sport nk'uko yari yabibasabye. Amakuru yavugaga ko rero ku mugoroba w'ejo hashize kuwa kabiri yagombaga gutangira imyitozo ariko ntabwo yigeze ayigaragaramo ndetse n'amakuru agenda avuga n'uko ikipe ya Kiyovu Sport yari itaremera kwakira umukinnyi ushaka kuyijyabo nk'intizajya. Birumvikana ni Manishimwe Djaberi ukomeje kugenda abura isoko mu byo akora byose ndetse n'aho aherereye hose nyuma y'uko ikipe ya Al Shabab yo mu gihugu cya Arabia Saudite yanze kumwakira gatanu kabisa. Icyo usabwa turi kumwe na mu makuru agezweho ndetse no muri amakuru icyo usabwa ni ukuba uri kumwe nanjye byonyine kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu kabisa. Mu nyemerere duhite twerekeza ku bindi biri kuvugwa by'umwihariko ku mukino wa Super Cup turebere hamwe uko amatike akomeje kugenda agwishwa ndetse n'abasifuzi bahawe uyu mukino dore ko ari n'abasifuzi mpuzamahanga namwe muraza kumbwira byinshi bitandukanye ese byifashe bite ese aba basifuzi icyizere mubafitiye kingana gite ku buryo uyu mukino ushobora kuzagenda nk'uko abakunzi b'ama ekipe yombi babyifuza kabisa. Ngo munyemerere duhite tubyerekezaho rero turebere hamwe uyu mukino wamaze kuba uhabwa abasifuzi mpuzamahanga abarimo Wikunda Samuel nawe wahawe kuba yasifura uyu mukino akaba rero ari umusifuzi bigaragara ko wanyuze abakunzi b'umupira w'amaguru birumvikana by'umwihariko abakunzi b'ama ekipe yombi kugira ngo ibintu bisheho kugenda bigenda neza gatanu kuri kagenzi kako ndacyari gushakira inkuru namaze kuba anyibona kabisa ivuga uburyo rero uyu mukino wahawe umusifuzi mpuzamahanga. Wikunda Samuel yahawe gusifura uyu mukino rero nyuma yuko harashize igihe kirekire adasifura imikino ekipe ya Apr Football Club yakinnye. Yahawe gusifura umukino wa Super Coupe uzahuza ekipe ya Rayon Sport na ekipe ya Apr Football Club ku itariki 18/2 2023. Ku mugoroba rero wo kuri uyu wa kabiri tariki ya 8 birumvikana ukwezi kwa 8 nibwo ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ryemeje ko wazakurikirana
uyu mukino cyangwa se abazikiranura uyu mukino amakipe yombi agomba gukina uzabera kuri Gary Press Stadium mu. Birumvikana mu wasifuzi batangajwe arimo wikunda Samuel uzaburi mu kibuga hagati akazakorana na Mutiyumana Diodene nk'umugeza we wa mbere ndetse na Ishimwe Didier nk'umwungiriza wa kabiri. Nubwo aba bazaba bafite akazi gakomeye ariko bazafashwa na Luis Patience Fidelic mu nk'umusifuzi wa kane kuri uyu mukino muza bikorwa wabo akazaba ari Hakizimana Rui mu gihe komiseri yagizwe Kayijuka Gaspari. Aba basifuzi bahawe uyu mukino n'abagabo bamenyereye aka kazi kuko bari ku rwego mpuzamahanga. Imuza bashyiramwe umupira w'amaguru ku mugabane wa Afurika iherutse gushyira kuhanze urutonde rw'abasifuzi b'abanyamwuga 25 barimo Wikunda Samuel ndetse na Saroma Mukansanga. Wikunda aheruka gusifura umukino wa yama ekipe yombi ufatwa nk'ukomeye kurusha indi hano mu Rwanda muri 2019 bw'amakipe yombi yahataniraga igikombe cy'intwari. Wikunda rero aheruka gusifura umukino wa yama ekipe yombi ufatwa nk'ukomeye kurusha indi ubwo yamakipe yahataniraga igikombe cy'intwari gusa muri 2022 yabaye umusifuzi wa kane ku mukino wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro cyahuje aya ma ekipe yombi ikabisa. Ngo rero akaba ari umusifuzi Wikunda Samuel ugomba gusifura uyu mukino w'ekipe ya Perifu Club ndetse na ekipe ya Rayon Sport kuri Espoir Coupe rwose igomba kuba mu mpera z'iki icyumweru. Mu yandi makuru nk'uko nabikubwiye hari ibyagiye bivugwa amakuru agiye atangazwa benshi bakomeje kugenda banenga imikinire y'abakinnyi batandukanye b'ekipe ya Perifu Club by'umwihariko ku mukino wa Mukura urwego bagaragaje harimo Joseph Apam Asonge Bemoro ndetse n'uwitwa Victor Mbagoma. Ese mu gihe mumaze mubabona ese mumaze kubonamo potential imeze gute cyangwa se mumaze kubonamo ikintu kingana gute ku buryo buri muntu wese akivugira ko yishakiye abakunzi ba PL murambwira ese aba bakinnyi n'abakinnyi wona batumbu gute n'abakinnyi bafite ihe potential ese bari kuri calibre yo kuza guhatana muri equipe ya PL Club n'icyo musabwa kumbwira namwe n'icyo ko bikarushaho kugenda bigenda neza gatanu kuri 5 icyo mbasaba ni gutanga ibitekerezo byanyu gatanu kuri 5 kana sharinga aya makuru abo tubanye bwa mbere mukankora subscribe kugira ngo rusho kugenda bigenda neza cyane. Iyi ngiyo ni Sports Reporter a Media abadukurikiye muri mico bitandukanye Mozambique Leta Zunze Ubumwe za Amerika namwe mwari mu Rwanda bari muri Uganda Tanzania Malawi Ububiligi ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye bwese bahikaze ndetse n'abaganiye gahunda z'amakuru yacu agenda agaruka gatanu kuri gatanu cyo usabwa no kubana nanjye byonyine.